Murakaza neza none kuri gutwara.com. Nitwa Christian nk'ibisanzwe. Turakomeje n'aya masomo rero y'uburyo ki wakiga gutwara ibinyabiziga. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu bahaguruka ahantu hatambika. Ahantu hatambika ni ahantu ushobora kuba uri mu modoka ugakuramo feri zose, yaba iy'amaguru ndetse n'iy'intoki, imodoka ntijye imbere cyangwa se ngo ibe yajya inyuma. Kuhahaguruka rero biratandukanye bitewe n'uko nyine haba hameze, hafite iyo condition. Hari n'ahandi hantu ushobora kuba wahaguruka mu gihe hazamuka cyangwa se mu gihe hamanuka. Tugiye rero kureba uburyo ki uhaguruka ahantu hatambika. Mbere na mbere, ikintu cya mbere ugomba kubanza gutunganya, navuze ko ugomba kubanza kwicara mu modoka ukumva ko intebe imeze neza, nyuma uhita wambara ceinture kugira ngo ugire wa mutekano wo kuvuga ngo mu gihe nawe mpuye n'ikibazo ntabwo nagira ikibazo cyo kuba nakangirika. Hanyuma n'abandi bantu utwaye nabo ugomba kubabwira bakambara ceinture. Iyo urangije rero gukora ibyo ngibyo, cya mbere ukora uraza ukanagira embrayage, ukanagira na feri, byose icyarimwe. Wamara kubikandagira ugakata imodoka. Ariko mbere yo gukata imodoka urabanza ukumva niba nta vitesse irimo, mu gihe ujyana hirya no hino ukumva yuko nta kibazo, ushobora kuba waza ugakata rwa rufunguzo rwawe ugacana imodoka. Iyo ucana imodoka bwa mbere ushobora kureka iminota mikeya kugira ngo amavuta azamuke, bityo moteri y'imodoka ibe ifite ubuzima bumeze neza, nta kibazo, mbere yo kugira ngo uhaguruke. Iyo uje ugacana imodoka ugahita uhaguruka bishobora kuba byakwangiriza moteri mu gihe runaka. Mu gihe wenda imaze igihe kinini itari kwaka, bishobora hari igihe amavuta aba yamanutse, bigasaba ko ucana igihe akanya gatoya amavuta akabanza akazamuka. Iyo umaze gukora ibyo ngibyo rero, ikintu uhita ukora ushyiramo vitesse ya mbere. Vitesse ya mbere kuyishyiramo ugira gutya ugashyiramo vitesse gutya. Umaze kuyishyiramo ukuramo ya frein gutya. Icyo gihe ushobora kuba warekura feri, kumva ko imodoka idasubira inyuma cyangwa se ngo ijye imbere, kubera ko turi ahantu hatambika. Icyo gihe ikintu ukora ukandagira akariro gakeya kugira ngo ubashe gusunika imodoka ihaguruke. Warangiza ukagenda urekura embrayage kugeza igihe imodoka ihagurukiye. Imodoka imaze guhaguruka, embrayage ushobora kuyirekura kugira ngo udakomeza kwica disque ya embrayage.